ibintu nk'ibyo namubonye kuri post ya sister wanjye eh eh ariko nawe his big baby bakwita gute bro nitwe Kizito Kizito ndumusanga nyine ubwo nagira ngo abantu badukurikiye benshi batakuzi wo kumenye cyane abenshi bazisure kurenza uko bazi izina rye okay. Yashushanyije ifoto ya nyakubahwa uteruye umwuzukuru we ibintu byiza cyane ariko ubundi ngo byaje kugera rero no kuri mama w'umwana byamugezeho hanyuma akubwira iki ni byiza kabisa nuko nguko nayikoze ntabirenze uyu munsi bitureye turaza kumuha umwanya muto cyane araza kwihangana kuko unakunda bitureye mu makuru angeraho cyane nuko umwirondoro cyane bitureye nyine mwanya wawe nawe mubaze yego sinzi wowe tubwire ibantu ngiye banza umbwire ikintu gituma wemera bitureye ikintu gituma nemera bitureye icya mbere afite umwihariko wa afite ibintu bye nyine biri artistic cyane cyane nyine usanga amavidewo ye nyine nyine afata nk'ahantu ubona nyine hatarenze ariko akahakura umuzigo kabisa imiririmbire ye kabisa nshya nawe ndayemera uyu munsi ndumva nagize isoni kubera ko byahatari ubonye umuntu nk'uyu ukwemera gutya akanabidusaba tugenda ashaka muzankorere umwanya niba ari surprise simbizi ariko umuze na bitureye twari twari tubashyize ahangaha kuko twari tubizi ko unamuzi biza kuba dusanze hari n'uburyo umuziho ariko tugasanga nanjye ukuntu ari muzi nanjye namwubahaga cyane numvaga ari ahantu muri galeriya ari gushushanya cyangwa se namubonye cyane ngira ngo ntabwo ari byo turi buvugeho ariko nanone ku rundi ruhande sinzi ukuntu ndumva ntazi ahantu mpagaze ko nibwo bwa mbere nari mwumvise abivugaho ibyo bintu ngo ko anyemera ariko biranatangaje byatangiye gutumira umuntu ngo abivugeho kujya uze utekereza ko aricyo cyatumye tubahuza mwese muri abahanzi kontenti yanyu ibamo mbese simbizi hari ukuntu wenda muhuza abantu nanese yigeze kudusaba yuko twamuhuza nawe kuko ubona afite flow za danje sinzi wenda mukagenda mukegera ni umubaka kera nanjye narashushanyirizaga metresse muri primaire no mu wa gatanu primaire ibintu byo muri esiteri najyaga mbishushanya se abantu badukurikiye barabizi najyaga agerageza yaraje kugushaka kugira ngo nanjye namusaba ntabwo nanjye namusaba ikintu kirenze namusaba nka pisi ya danje kuko ukuntu ashushanya biri ku rundi rwego yadushushanyiriza nka kinyotrapurogo yayo akayigira isikeci yaba ari insazi biri kuri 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 ntanabaza n'abantu dukorana ariko ngiye ku giti cyane ntabwo byemewe ibintu by'imana ku mukanya twavuga umuntu ashobora kugira impano nyinshi zigiye zitandukanye nk'uko na bitureye afite impano ebyiri azano akanadusaba ko twazana mu gusaba ko mwakorana n'iyo korabo iyo korabo yageze aravuga ati wapi ngewe aho umuvandimwe umufitiye impano nshaka kuzamwira mu kiganiro ubwo rero umwanya gato batatwereka impano so guys hano hari impano yagenewe bitureye biciye n'iyo mpano this is crazy yo okay umwanya ni uwanjye ku mpano utazitire gace ebibani ngewe rero nanjye musanga ibintu bitoroshye amatsiko ya dani oh my god
Undi a friend of mine ayinyereka kuri Instagram ariko nago yari iri hard copy yo fresh shit it is a fresh idea but my nigga this is the book yo Kamfatiye neza ariko yemeza yo mabore yanjye come on ahubwo njyewe mfite amatsiko byatari kumuabantu ubundi turebe ko uyu muntu ni kamerera aha ikibazo se nari nzi ko ishushanyije cyangwa se ari ifoto isanzwe tu ntabwo nari nzi I'm going to go to the house. ariko ahubwo ngiye ikibazo nakubaza cy'amatsiko kuki wahisemo se gushushanya ipica ipica ariko iragaragara ko ari ngiye byatari ubwo ntabwo ngigira amasaro someone copy my style urumva aya masaro nayakuyeho nashyizeho dread none se kuki ari ipica wakunze ukavuga ko ariyo washushanya iyi pica nyine nayibonye kuri ntuza kuri Instagram yawe mbona nyine niyo ibereye ijisho ryanjye nyine tu niyo nakunze uje n'umuji witwa Steve umufotografa nawe he's gonna be crazy on this one ahantu ubona yakoze nabi se aha ntabwo nabibona ahubwo urabona se ukuntu bikaze iminwa ari ukuntu iminwa yuma ku boro ahubwo akanabishushanya nabyo bigashoboka nanjye naje kuvuga ese mani ariko ishobora kuba atari n'ifoto kubera gute rinete se zigira aka kantu atari igishushanyo urabona rinete ukuntu zimeze se bro none se byagutwaye igihe kingana gute gushushanya ifoto byantwaye amezi ane amezi ane ushushanya ntabwo ari ukuvuga ngo ni buri munsi wapi nyine ni duration nihaye nyine nayitangiye mu kwa gatandatu nyirangize mu kwa cyenda nagendaga nyine mfatamo umupozo ifoto ni iya kera nanjye nari narayibagiwe serious bayigize yashive kuri umuntu yakubwiye ikibazo cy'amatsiko se ibi bintu bikora warabyize ntabwo ndabyize ntabwo bize kunyundo njyewe no mari pinga abantu bize hasi ubwo nanjye sinize kurapa pinga abantu urabona umuji urabona umu artist yo check ni fitinga muri house yanjye kabisa kurabo rero dore yari iyo ngiyo yadusaba gatiri none se ngewe naguha iki se kiri artistic man ok ejo ndagukubita album ya danje yitwa rasiyo is not my album ni album ya resha music yose izi label yacu se ufite ukoze research ho gatoya kuri music yawe resha music wamo iri ni label ikaba na studio ikaba owner yari dizelast nanjye hakagira abapatina bitwa climax vision abazi bakora videwo ikagira aba artist ari bo njyewe trizi angelo jawanza n'undi mu bebe witwa anderson ariko trizi uramuzi yari muri nihe igitero cya shanel six noneho natwe dufite album ejo njyewe
sizi ikintu cyatari nakwemerera ariko you better be in my videos nitujya kwishutinga muri video ubwo se uza hari ikintu byawe byose uzagerageza kwatingamo ukahita uvumbura indi mpano yo kwatiza azaba ikintu cyawe refresh serga literally yo I'm happy byatari indirimbo yanjye nitwari promoting ni gift yawe Hey, kanze mwereke video. Ayo mfite ikintu tuwenze. Nari nibagiwe. Ejo bundi nabiri zinze video shasha. Oya. Oya. Raise. Raise. That's my guy. Uri numva gute kuba Imana yawe ugeze aho wifuza kizaza. Ari ku kintu ariko nkugira amahirwe ko ugikoreye atabashe kukibona. Uri yumva gute kuba icyo wakoze kibashe kugera kuri nyiracyo. Sha ndishinye kabisa nishinye kabisa sinzi ukuntu nabivuga man sinzi ukuntu nabivuga it's very big man god bless you ukora nk'ikintu nyine ukabona nk'umuntu acyakiriye fresh nka gutya sha This is really dark, yo. Oya nanjye umuntu washushanyije His Excellence. Negushiye mu ijambo yo big yo shushanyije his excellence of course urabona ko bitreni ukurikije niwe muhanzi ndahita niha aka yanjye ni Ivan hari undi muhanzi ugeze ndahita niha aka ya Ivan aka shasha aka shasha shasha aka shasha Ivan shasha ubusanzwe ni kuri wabo amazina ya betray ladro aka Ivan birangiye ufashe izina rya Ivan aka Ivan Hip hop music, the whole industry. Big message. Indi never give up. Never give up on what you do. Ibintu byose ukora shyiramo imbaraga kabisa. Thank you, man. That's all. Okay. Nicyo wamubwira kugira ngo noneho tujye kuri oya ho gato. Njyewe namubwira azakore habaho ama bande dessine se ubu ngubu baraseringa abana. Bande dessine. Ibintu nk'ibyo. Sinzi kabisa. Okay, njyewe numvaga ibi bintu bye ikintu kibi cya ku buryo kugira ngo bimubyarire amafaranga. Hari abantu banjye ngenda ngira aba artist bari big baho gato wenda kubita ba Willy Karekezi abandi bantu nk'abo have you heard about him? Bariya nabo gukonekta nabo. Simbizi ukuntu bigenda ati yanyu nanyu mwe industry yanyu ariko twebwe iyo umuntu agukonekse uwundi muntu uri muri industry yawe ya music very big nanjye nagukonekta abo bantu one day tukagenda tukajyayo wakurayo platform nziza yo guseringirayo artwork zawe kubera ko afite gallery nziza indiba art gallery nkubona umuji umwe twahura tukajyanayo zibaje rero byahatari next time uzashushanye ndera uzashushanye nka Trump ariko sinamushushanyije Trump Samushanye Trump kubera ko dusigaye tumukunda ntukundira iki gutyo gusa kuko uburyo twe sasa bimeze gute muri iyi minsi oya hano hanze oya ni slang nziza yo gukatira abantu hano twageze gutya tugira ubwoba koroniraza za korona n'ibindi byose ariko biba bintu byose ntabwo bitinda oya ntabwo bitinda it's like now ntabwo bitinda oya oya ni indirimbo iri kuri EP EP yanjye yitwa Shkwida ni cover yayo ni merch yayo imbwa twabanye muri karantine yose yitwa Boss iyo mbwa twabanye muri kazi n'umu boss friend cyane byatari nawe bamwita Boss hari no mu ndirimbo yitwa Nicyo Gituma none se oya ko ari gukatira ibyo bintu byose bibi hari ibintu byinshi cyane nagiye nkatira biri negative byinshi cyane twagiye duhura nabyo nabaye bikomeye muri ibyo nikiye wakaze byari byinshi ariko harimo kimwe gikomeye nk'ikintu wavuga ngo oya navuga oya ku kintu kimwe cyane abantu benshi bagiye bibeshyaho oya kubera yuko ibintu bizongera bisubira uko byari biri ibi bihe turimo ntabwo ari ibihe byagakwiye gutuma umuntu atitwara uko yagakwiye kwitwara oya cyane tugomba gusubira mu buzima busanzwe
nago kubera ko turi muri lockdown n'ibindi byose guhindura imico cyangwa ngo tukova thinking mu mitwe yacu nk'aho ibintu birangiye nk'aho ari ikintu kibaye cyatari oya ariko n'ubundi oya byarakunze usubirana na bushanyi Bush is my nigga rero muri ya video oya turi ku ishutinga nawe yari ahari amakuru yibona ayahe amakuru ye nago he's not in the country simbizi babyagize so yeah, nanjye amakuru ndi kuyumva ariko ntabwo ndabihamya neza ijana ku ijana gusa kubera kumubura cyane nanjye ndumva yuko ntawe hari ibyo byose ntawe ntabwo ari mu gihugu ntabwo urakurikirana cyangwa ngo ubaze njyewe ibyo nibyo nagerageje gukora ntabwo telefone yo kuba itariho nibyo byanteye ubwoba n'ikibazo ariko ibintu nka biriya byarambabaje cyane ku buryo no kubasha kubyemera ko ari byo koko sha n'insazi byangoye bwa kabiri bwa mbere mwari mukiri kungura amasoba muri kampeni za MTN zose umwe bwa kabiri noneho mutari biriya rero kuba ari bwa kabiri ni cyo kintu kibabaje cyane kinateye ubwoba kuguma ni ibyago yego ariko nanone gufatirwa mu cyo inshuro ebyiri ntabwo bibaho n'ibintu nk'abashuti be twebwe dufitiye ubwoba ko bishobora kugira ikindi kintu kibindi impact mbi cyane kuriwe oya oya ni ahantu nari ndi ku rwego rwo gusapurayizinga abafana banjye fan base yanjye nyine abafana b'inkoramutima cyane apana babandi babona ibintu ari uko abandi babisharinze abasapurayizinga tugahita tuvugana mfite proje nshyashya kuko nta kintu nari mfite mbabwire ahita nyisohora hanze tugatangira kuvugana amakambwira yo bitureyi duyingi gudu turabibonye hano wari umaze iminsi ariko urabizi yuko ufite abafana hano hanze urabizi yuko ufite abantu bagukunda koko kandi biriwe mpamvu njye ndimo ndabikubwira nk'umunyamakuru ndabikubwira kubera request mbona z'abantu iyo turi hano mu kiganiro ubundi urabimenya ko hari abantu bakunda bitureyi hari ukuntu nyine ugenda ubyumva cyane ugahura n'umuntu akabikubwira rero ni urugero rwa danje to damn big ntabwo nakubeshya reka tugire vuba tubare kure dushyireho oya abantu basigaye bayireba utubwire icyo wifuza kutubwira ndetse no kubwira wenda abakunzi bawe ariko sinzi wenda hano habaye hari n'ubutumwa bageneye bitureyi twabureba ariko bubaye utanahari hari n'icyo wenda waba ugenera abantu tubwabo kugira ngo dukoreshe neza n'iminota yacu aba bantu nabavuga abafana b'umuziki nyarwanda muri rusange n'abantu bose bawufasha basapotinga fayinenshari ibitekerezo n'ibindi ni ugukomeza gukora ibintu ikintu umuntu adizavinga akaba ari we ugitwara icyo kwifuriza ineza mugenzi wawe kuko ubona ashoboye ni ko gukunda art nyarwanda ntabwo ari ukuvuga ngo ngewe ndikunze cyane bitureyi today nimbona n'undi mu artist ntabwo tuzabasha gukorana cyangwa ntabwo nzamufasha mu buryo bwose arimo ibyo bintu ntabwo ari byo rero nimbona n'ikintu cyo gushimira tugomba gushimira kubera yuko no kugaya bibaho ku rundi ruhande ni ukuvuga ngo abantu bose rero muri rusange ni ukugerageza bakaba hafi aba artist bakabahereza inama n'ibitekerezo n'ubufasha bwose bushoboka kugira ngo tubikorere country niyo twabonye yuko igihugu cyacu kirimo impano ziri dope urumva nihereyeho n'uyu muhereyeho n'abandi bose baciye hano bakaba bari dope icyo gihe iyo habayemo urukundo ukurura n'abandi bantu ibintu bikaba byiza niko twatangiye movement yacu n'ubundi niko bimeze cyane imbuga nkoranyambaga zanjye zose ni Kizito ni Kizito ni Kizito harimo aga slash underscore hasi hariho n'amapicture ku buryo umuntu atari undi muntu yakira umusore murebere ni Kizito ndetse na bitureyi tubashimire cyane kabisa mwakoze cyane kandi mwakoze cyane guhita wumva ibintu vuba twabikubwiye byihuta byihuta ariko rero nari nzi kubihuza n'ukuntu nawe nshaka ko tuvuga kuri oya kandi nari nanabakumbuye byatari hamaze iminsi mikeya yishyize mu karo kayo mwakoze cyane rero asigaye na Kizito mwakoze cyane reka turebe oya kibazo kiyo mukanya turagaruka twinjira muri fashoni ndetse na jibyo by'umunsi I'm gonna be